umwana wese bafite amasezerano nawe unteza amatwi hari iby'Imana yavuganye nawe ibyo yakwibwiriye wowe ubwawe amasezerano yo mu ijambo ryayo iby'Imana yatumye abakozi bayo buri mwana w'Imana wese abafite amasezerano ayo masezerano rero Imana iragusaba kuyareba no kuyitaho noneho kubera ko urugendo rugana kuri ayo masezerano nuko nabwiye ntangira ruca mu butayu hahuhuye umuyaga mwinshi mu butayu habivumbi ryinshi mu butayu hakizuba ryinshi kuzuba rero hari igihe abantu batabasha kurambura amaso no mu ivumbi ryinshi hari igihe urambura amaso ibitaka bikakujya mu maso hanyuma Abisirayeli ntabwo babashaga kureba hirya y'ubwo butayu ngo barebe hirya y'iryo vumbi barebe hirya y'izo ngorane igihe bari bageze Imara ntabwo babashije kureba Elimu igihe bari bavuye kuri Elimu bageze mu butayu bw'Isini ntabwo babashije kureba aho bazahurira na Zamani ntabwo babashije kuhareba amaso yabo ntabwo yarebaga kutagira iyerekwa ubundi ijambo iyerekwa ubusobanuro bw'ijambo definisiyo y'iyerekwa ni ukuvuga ngo ni ukureba hirya yahuri kureba hirya yahuri ndabizi hari ibyo Imana yavuganye nawe ndagira ngo nibutse inshuti zinkurikiye mfite ikindi cyigisho cyiza nzagishyiraho maze kwigisha ibigorwa kwa Yesu kivuga ku mbaraga z'amasezerano amasezerano yanjye n'ayawe ni Kanani yanjye ni Kanani yawe iyo Kanani ntabwo Imana ishobora kuguhamagara kujyana ahantu habi Imana yo mu ijuru yo gapfukamirwa yo gasengwa ikwiriye kwiringirwa no kwizerwa idusezeranye ibyiza njye mfite amasezerano menshi cyane nawe ufite ayawe iyo ni Kanani yanjye hanyuma rero Abisirayeli ni ukuvuga ngo ntabwo barebaga igihugu Imana yababwiye ndagira ngo ariyo amasezerano Imana yaguhaye ugomba guhora uyareba utitaye ku ivumbi ryo mu butayu uko ringana hari igihe ivumbi riba ryinshi ubukene bukakurya inzara yamara kukurya ubupfakazi bwamara kumera nabi wa mukobwa wareba mu ndangamuntu yawe wabona imyaka imaze kurenga wabona uvuye kwa muganga bakaguha igisubizo cy'uburwayi ugasanga bakubwiye indwara idashobora gukira ndetse ishobora no kwica vuba ibyo ayo yose ni amavumbi yo mu butayu bikakwibagiza Kanani yawe ntabwo ivumbi ntabwo ibibazo urimo guhura nabyo mu butayu ntabwo ingorane n'ibyago n'akaga n'amakuba uhurira nabyo mu butayu ari ikimenyetso cy'uko Kanani idahari ntabwo ari ikimenyetso cy'uko igihugu Imana yakubwiye cy'amata n'ubuki kidahari Kanani yanjye irahari nawe Kanani yawe irahari Imana yo mu ijuru cyane noneho ntabwo barebaga hirya yaho bari Imana iguhamagaye iguha amasezerano ibyo bigusaba no kureba kuri ayo masezerano utitaye aho urimo kunyura uko hasa kandi Imana iteye ubwoba kenshi ntabwo Imana ikubwira ngo mu nzira ugiye guhuriramo n'ibi n'ibi yahamagaye Yosuwa yusumye Yosuwa igice cya mbere iramubwira ngo Yosuwa ngo umugaragu wanjye Mose yarapfuye ngo none ubujyana ngo haguruka ujyane n'ubwoko bwose mujye mu gihugu mbahaye iramubwira ngo kiriya gihugu cyose twakurya Yorodani ndakibahaye Imana yarabibabwiye ariko ntabwo yari yababwiye ko bazahura n'ibibazo Yeriko ntabwo yari yababwiye ngo bazahura n'ibibazo kuri ayi uko niko n'Imana ihagurutse Abisirayeli mu Egiputa ivugana na Mose ngo manuwe no kubakiza mbajyane mu gihugu cyiza kigali cy'amata n'ubuki ntabwo yababwiye ngo ariko Abanyegiputa bazabakurikira ngo kandi inyanja itukura muzasanga yasheze ntabwo yababwiye ngo kandi muzanyura Imara muhasange amazi arura ntabwo yababwiye ngo kandi muzanyura mu butayu bw'Isini mwongere muhaburira ibyo kurya n'ibyo kunywa nta nubwo ibi byose ntabwo Imana yari yabibabwiye nta nubwo yari yababwiye ngo mu gihugu murimo kujyamo harimo abanaci harimo abagabo barebare banini ntabwo Imana yari yabibabwiye uko niko bijya bigenda Imana yo kubera ko ibyo byose itabyitayeho mbega bagira ngo impamvu Imana itabivuga ni ukubera ko itabizi wagira ngo Imana impamvu igihe yaguhaga amasezerano itakubwiye ko ugomba kubanza guca muri ibyo bibazo wagira ngo Imana ntiyari ibizi ko uzabinyuramo wagira ngo Imana ntabwo yari ibizi ko nzaca muri ibi bibazo ndimo gucamo ariko Imana ntibyitayeho haleluya kuko Imana ireba kure nshuti yanjye nimurebe nk'Imana mugire indoro nk'iy'Imana Imana ishimwe cyane
Oh, hallelujah. Abi Israeli rero nukuvuga ngo barebaga ubutayu gusa ntaga Imana ibyo bintu ubwo butayu ntaga Imana ibwitayeho rwose. Ibyo bibazo urimo gucamo niyo mpamvu Imana itabitinzo ufite amahirwe rero. Amen. Ufite amahirwe ko njyewe ndimo kubikubwira aho ndimo kunyura uko hitwa kuko hari basokuruza bahanyuze kandi ijambo ry'Imana ryabiduhishuriye tukamenya yuko baciye aho hantu kutagira iyerekwa rero umuntu udafite iyerekwa hari iyerekwa mu cyongereza bita chicken vision ngo ni iyerekwa ry'inkoko kureba bareba aho barahabonye aho honyine inkoko burya zireba aho zirahazonye honyine noneho tekereza rero wowe urimo urareba iryo vumbi urimo urareba ibyo bibazo kuko ntabwo wibuka ibintu Imana yavuganye nawe no muri Bibiliya honyine harimo amasezerano arenga 800 ayo masezerano yanjye nawe amina ibyo Imana yakubwiye mu nzozi ibyo yavuganye n'abahanuzi ibyo byose ni amasezerano yawe Abefeso rimwe umurongo wa 16 kugeza ku murongo wa 18 hari amagambo meza cyane ngira ngo badusomere Abefeso rimwe umurongo wa 16 kugera ku wa 18 dusome mu izina rya Yesu Kristo bashimira Imana urudaca nkabasabira uko nsenze kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari yo data wa twese w'icyubahiro ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya ngo amaso y'imitima yanyu abone uko aheza mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaragabera amen Imana yo mwijishimwe cyane intumwa Pawulo asengera itorero ryo mu Efeso itorero ryo mu Efeso ryari itorero ryiza ryari itorero ryujuje rwose ibisabwa ryari itorero rigira ubuntu ryari itorero rifite imbaraga ryari itorero risenga ariko Pawulo ikintu yabasengeye ntago yabasabiye ibitangaza ntiyabasabiye amazu ntiyabasabiye kurindwa ntiyabasabiye kunesha intambara bari barimo kuko si cyo kibazo itoro ryo mu Efeso ryari rifite ahubwo yaravuze ngo mbasabira iteka uko nsenze umva icyifuzo Pawulo yari afite kuri itoro ryo mu Efeso ngo mbasabira iteka uko nsenze ngo kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ibaho umwuka wo guhishurirwa n'ubwenge ngo kugira ngo amaso y'imitima yanyu abone uko aheza mubone ibyo mwiringizwa niyabahamagaye n'ubwiza bw'ibyazaragabera icyifuzo cya Pawulo ku itorero ryo mu Efeso ryari iyerekwa byari kugira ngo bagire iyerekwa amaso y'imitima yabo ni ukuvuga ngo mu masengesho ya Pawulo ya buri munsi yabasabiraga uko asenze yabasabiraga igihe cyose yabaga ari imbere y'Imana yagira ngo Imana ibahe umwuka wo guhishurirwa mwemera ata nshuti yanjye mugabo mugore mukozi w'Imana wowe mwana w'amasezerano nanjye ndagusabira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo iguhe umwuka wo guhishurirwa n'ubwenge ngo kugira ngo amaso yanyu abone uko aheza amaso yawe aheze ngo murebe ibyo mwiringizwa niyabahamagaye haleluya ngo n'ubwiza bw'ibyazaragabera ntabwo Imana yaduhamagariye kutwicisha ubutayu ntabwo yaguhamagariye kukwicisha ibyo bibazo hari ibyo yavuganye nawe nibyo Imana yaguhamagariye nyine amaso yawe rero naheza birebe Abisirayeli rero ntabwo bari bafite iyerekwa ryo kureba Kanani Imana yababwiye hanyuma aba Befeso nabo Pawulo arabasabira ngo amaso y'imitima yawe naheze kugira ngo barebe ibyo biringizwa niyabahamagaye ubwiza bw'iby'Imana izaragabera oh haleluya nshuti yanjye hari umurage wanjye hari umurage wawe hari iby'Imana izaturaga ndagira ngo nkumenere ibanga icyatumye Yesu yihanganira umusaraba w'isoni oh haleluya ni ukubera ibyishimo byari byamukizwa imbere oh amasezerano yanjye amasezerano yawe oh haleluya ni ibyishimo byagushyizwe imbere buri mwana w'Imana wese afite ibyishimo byamukizwa imbere buri Imana yavuganye nawe ni ibyishimo byagushyizwe imbere biri Imana yagwishuriye mu nzozi byiza bizakubaho n'ibyishimo byagushyizwe imbere biri Imana yavuganye n'ubugingo bwawe n'ibyishimo byagushyizwe imbere amaso y'umutima wawe naweze areba ibyo wiringizwa niyaguhamagaye n'ubwiza bw'ibyizaragabera Yesu Imana icyatumye yihanganira umusaraba w'isoni ngo hari ibyishimo byari byamushyizwe imbere Imana yo mwijishimwe cyane amen uyu musaraba wari ufite ibibazo bikomeye cyane usibye no kubambwa usibye no gutoborwa ibiganza usibye no kwambika kwa mahwa ariko kimwe mu byari bihangagije Yesu igetsemana
n'umusaraba ubwaho tekereza umuntu utarigeze akora icyaha kubambwa ku musaraba w'ibivume w'ibivume urabizi nta muntu ukunda abantu bamusebye iyo hagize umuntu ugusebya akaguvuga uko atari birakubabaza cyane umusaraba ubwaho wari igisebo ariko uyu musaraba bibiliya iravuga ngo impamvu Yesu yabyihanganiye nukubera ibyishimo byari byashyizwe hirya yawo Haleluya. Hirya y'umusaraba Yesu yabonaga itorero yabonaga Adamu watandukanye n'Imana agarukira Imana yabonaga itorero ry'Imana yabonaga hirya y'umusaraba Kristo azafungura ibituro by'abera yabonaga abera bapfuye bazazuka yabonaga bakayitare nawe mutuzahamagarwa tukavuga amagambo turimo kuvuga oh haleluya yabonaga iyo bakamana TV zavuga ubutumwa akabona ibihumuriza ibihumbi no kwizera Yesu TV hazanyura ubutumwa bwiza haleluya ibi byose iyo turimo tubivuga iyo duhimbaza Imana twuzuye umwuka wera nibyo byishimo Yesu yarebaga yarafite iyerekwa haleluya hirya yawo hirya y'umusaraba nshuti yanjye hirya y'iryo vumbi hirya y'ibyo bibazo hirya y'ako gasuzuguro hirya y'iyo nzara hirya y'ibwo bugumba hari ibyishimo byagushyizwe imbere nge ndimo ndavugana nawe ndabizi ko hari ibyishimo byagushyizwe imbere abisiraeli rero ntago bari bafite iyerekwa reka turebe Mose umugabo wari ufite iyerekwa reka dusome abaheburayo ibice 11 turasoma umurongo wa 24 kugeza ku murongo wa 26 abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 24 kugera kwa 26 dusome mu izina rya Yesu Kristo kwizera niko kwatumye Mose ubwo yari amaze gukura yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo ahubwo ahitamo kurenganywa n'ubwoko bw'Imana abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'ibyaha kuko yatekereje yuko gutukwa bamuhora Kristo ari ubutunzi buruta ubw'Abanyegiputa babitse bwose kuko yatumbiraga ingororano zagororerwa amen Imana yo mu ijuru ishimwe cyane uyu mugabo Mose yari afite iyerekwa murabizi Mose uko yabayeho n'uko yavutse n'uko yarezwe Mose yarerewe kwa Farawo kandi yitwaga umwana w'umukobwa wa Farawo Mose niwe wari kuzaragwa yari igikomangoma Mose kuko yari umwana w'umukobwa w'umwami yari igikomangoma mu Egiputa hari ibikwiriye byose hari ibyiza byinshi hari ibyiza byose bibi bwami bwari ubwami bukomeye ubwami bwa Egiputa nta kintu na kimwe ubwami bwa Egiputa bwari bubuze ibyo byose Mose yari afite uburenganzira bwo kubigiraho ububasha Mose ni ukuvuga ngo ingabo zose za Egiputa zari ingabo ze ibikoresho ibyiza izahabu ifeza byose bya Egiputa byari ibya Mose hanyuma ariko Mose amaze gukura Bibiliya itubwira ngo yanga kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo ahitamo kuzanwa n'ubwoko bw'Abisirayeli yemera gutuko wa muhora Kristo umva ko ijambo ritubwiye ngo kubera ko yatumbiraga ingororano haleluya yatumbiraga ingororano Mose yarebaga hirya ya Egiputa akareba hirya y'ibyiza byo mu Egiputa akareba ingororano ziruta ubutunzi bwose bwo mu Egiputa Imana yo mu ijuru ishimwe cyane umuntu udafite iyerekwa abivamo vuba umuntu udafite iyerekwa acika intege vuba agacumuzwa n'akamanyu k'umutsima ariko umuntu ufite iyerekwa yirengagiza ibinezeza neza byose byo mu Egiputa Mose ngo yatumbiraga ingororano yarebaga ingororano abera bazahabwa oh haleluya Imana yo mu ijuru ishimwe cyane mwene data mushiki wanjye amaso y'umutima wawe naweze ubona ibyo twiringizwa niyo duhamagaye n'ubwiza bw'ibyizaraga bera igitekerezo cyangwa cyo mu butayu cyitwa kudagira iyerekwa amaso yawe naweze ugira iyerekwa urebe iby'Imana yaduhishiye Mose yatumbiraga ingororano ihoraho yarebaga umudugudu Imana yubatse ikawurema yarebaga Kanani yo mu ijuru yarebaga igihugu cyo mu ijuru aravuga ngo nubwo napfa oh haleluya nubwo nahura n'ibibazo byose Imana ishimwe ntacyo bintwaye ntacyo bimbwiye yemera gutukwa bamuhora Kristo yemera kubabazanywa n'ubwoko bw'Abisirayeli yirengagiza ingororano zose umuntu ufite iyerekwa ntacyo wamukangisha kugira ngo aguhe ruswa
ubone umuhakazi ntiwaryamana nawe ntiwamubwira ngo muryamane umuhe ibyo ashaka byose ntiyagukundira umuntu ufite iyerekwa Imana ishimwe ntiwamushukije amavuta yo kwisiga umuntu ufite iyerekwa areba ingororano gusa areba ibyo yabwiwe ndagira ngo mbibutse ko hari ingororano tuti yanjye hari byishimo byakizwe imbere yanjye ibyo bituma nihangana ibyo bigatuma nwana urugamba kuko nzi ko nyuma y'ubutayu oh haleluya hari byishimo byakizwe imbere Imana yumujishimo cyane reka dusome nibice 11 by'Abaheburayo nanone turasoma umurongo wa 23 umurongo wa 23 ibice 11 by'Abaheburayo haranditse ngo kwizera niko kwatumye Mose ahishwa n'ababyeyi be amezi atatu amaze kuvuka kuko babonye ako kana ko ari keza ntibatinye itegeko ry'umwami amen Imana yumujishimo cyane kwizera kwatumye Mose ahishwa baramwisha ntibatinye itegeko ry'umwami umuntu ufite iyerekwa ntabwo atinya ibyo bamukangisha Imana ishimwe cyane iyo dusomye igitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 kirimo intwari zo kwizera tubonamo n'abandi bagabo benshi n'abagore benshi bibiri navuga ngo abagore bagarurwaga abapfuye abantu bemeye gukerezwa ingerezo abantu bemera kwicwa batewe amabuye ngo bagendaga bambaye imuzi nyamaswa bagendaga banyazwe byose bibiri navuga ngo yemwe n'isi yari ikwiriye ko bayibamo oh haleluya ngo bose Imana yababikiye ikirushaho kubakiza nuko bazahabwa ibyasezeranijwe natwe duhari bazabihabwa duhari wari uzi impamvu yabashoboje impamvu yashoboje Stefano Stefano igihe bamuteraga amabuye Stefano igihe yahamyaga bakamutera amabuye yagize iyerekwa aravuga ngo mbonye ijuru rikingutse ngo mbonye umwana w'Imana ahagaze iburyo bw'Imana Stefano yarebaga hirya yaho yarari oh haleluya basadurake na bameshege na Bedinego barebaga hirya yaho bari bari ba Daniel n'abandi bagenzi n'abandi bakozi b'Imana bari bafite iyerekwa Imana ishimwe cyane kutagira iyerekwa rero ni igitekerezo cya gatatu cyo mu butayu umuntu udafite iyerekwa ntabwo amasezerano ye asohora umuntu udafite iyerekwa abivamo umuntu udafite iyerekwa ivumbi ryo mu butayu n'ibigeragezo bibaye byinshi arika yibagirwa ibyo yasezeranijwe akagira ngo si Imana yabivuze reka turebe igitekerezo cya kane cyo mu butayu cyitwa kudategereza amasezerano kadusome kubara ibice 14 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu kubara ibice 12 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa gatatu iteraniro ryose litera hejuru rirataka abantu iryo joro bararira Abisirayeli bitotombera Mose na Aroni iteraniro ryose ribabwira riti iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu Mana umurongo wa gatatu uwiteka tujyanira iki muri iki gihugu kugira ngo tuwicirwe n'inkota abagore bacu n'abana bacu bazabiminyago ikiruta z'uko twasubira muri Egiputa Imana idufashe cyane kitegerezo cy'akane cyo mu butayu kitwa kudategereza amasezerano iyo umuntu afite kwitotomba iyo umuntu atumvira Imana iyo umuntu adafite iyerekwa hanyuma igikurikiraho ni ukudategereza amasezerano iyo umuntu adategereje amasezerano rero hari ibintu bitatu bita bimubaho icya mbere ni ugucika intege icya kabiri ni ukwiyanga icya gatatu ni ukwizinukwa Abisirayeli ni ukuvuga ngo ahangaha bamaze kumenya ayo makuru nyine y'i Kanani batangira gusakuza bamaze kumenya amakuru yaho ko hari y'Abanaki baravuga bati Uwiteka tujyana iki muri icyo gihugu iyo dupfira mu Egiputa umuntu umaze kudategereza amasezerano acika intege akumva ibyo yizeye byose n'ibyo yabwiwe byose akabivamo akabifata nk'aho bitigeze bibaho akagira ngo si n'Imana yavuganye nawe agatangira kumva rwose nta byiringiro afite akabaho nk'abandi bantu bose batigeze bahura n'Imana akabaho nk'abantu batigeze bavugana n'Imana kandi ubu tuvugana hari abantu bankurikiye bariho muri ubu buzima bigeze bavugana n'Imana bigeze bagira ibihe byiza byo kunezererwa amasezerano ariko muri iyi minsi kudategereza amasezerano urabona wenda bitinze urabona birambye uribaza se n'Imana yavuganye nanjye Abisirayeli nabo bageze aha bageze ahangaha batangiye kwibaza n'Imana yavuganye natwe ituvana mu Egiputa kugira ngo abagore bacu n'abana bajye kubabonya
agano kugira ngo baje kwicirwa n'inkota muri icyo gihugu bararira baraboroga nukuvuga ngo umuntu udategereje amasezerano utibuka iby'Imana yavuze iyo umuntu adafite iyerekwa igikurikiraho nukuva mu masezerano nukutayategereza ngo umuntu ategereze iby'Imana yavuganye nawe Imana idufashe cyane hanyuma rero acika intege umuntu maze gucika intege aratenebuka rwose Yongi chuni wafuze magatawa kakitwa ufunguzo, isengesho ufunguzo rwubu byutse, yaravuze ngo umuntu wasenze cyane, yari kiho gusenga, ngo amera nk'imodoka yirukanka cyane, ariko yahagaze, noneho iyihagaze, uyisanze ihagaze, wagira ngo ntiyigeze inagenda, ni ukuvuga ngo n'umuntu rero, umuntu wacitse intege, umuntu utagitegereje amasezerano atangira amera nk'ubyibagiwe ntiyibuke ko hari iki Imana yavuganye nawe ababisirayeli Imana yari yababwiye bakiri mu Egiputa yabibwiye Mose arabibabwira irababwira ngo mumanuwe no kubakiza mbavane mu gihugu cya Farawo mbajyane mu gihugu cyiza kigali cy'amata n'ubuki Imana yari yavuze ko igomba kubajyanayo kandi ibyo bari babonye ubwabyo byari bihagije kubasubizamo imbaraga gutuma badacika intege bagomba kwibwa ko inyanja itukura yatandukanye bakibwa ko amazi y'Imana yahumanutse bakibwa ko Imana yabahaye manu mu butayu bw'isini bakibwa ko iby'Imana yikora byose ariko bacika intege bamaze gucika intege batangira kumva gupfa bibarutira kubaho uko niko umuntu umaze udategereje isezerano amera nono icya kabiri n'ukwiyanga iyo umuntu amaze kwiyanga atangira kumva gupfa ari byo byiza bimurutira kubaho nanditse benshi bagatangira gutekereza kwiyahura agatangira kumva ari umugabo kumva yakwishingira ari umusore kumva yakishakishiriza ari umugabo kumva yasenya akajya kwishakira undi mugore kumva yakora ibindi ari umukozi w'Imana kumva yabivamo kubera ko iyo umuntu adategereje amasezerano nuko bimugendekera hanyuma icyagaza tukimubaho nukwizinukwa Imana idufashe cyane ndagira ngo nkumenere ibanga ikose ryo kudategereza isezerano iyo umuntu adategereje isezerano nzabivuga cyane uko nzabivuga ku mbaraga z'amasezerano mu yindi nyigisho ntabwo ari muri ibitekerezo byo mu butayu iyo umuntu adategereje amasezerano yicira inzira ako kantu ukandike yicira inzira kandi yo wiciriye inzira niyo amasezerano asohoye niyo nzira waciye igumaho kambaho urugero Aburahamu yiciriye inzira we na Sarayi bamaze kwicira inzira babyara Ishimayeli hanyuma bakomeje kubana n'Imana iby'Imana yababwira bisohoza ibaha na Isaka ariko ndagira mbabwire ingorane isi ifite ubungubu ingorane isi ifite ni ikibazo kiri hagati ya Ishimayeli na Isaka kubera inzira Aburahamu yiciriye ni ukuvuga ngo Ishimayeli niwe wirirwa atera amabombe i Tel Aviv n'i Yerusalemu ni ukuvuga ngo isi yose yananiwe kubitandukanya ibi bintu bizakemurwa na Kristo agarutse ni ukuvuga ngo byarananiranye kubera iyi nzira Aburahamu na Sara biciriye niwicira inzira rero Imana izasoza ibyo yavuze ariko uba ufite umwana umugabo wawe adakunda cyangwa umugore wawe adakunda Imana izasoza ibyo yavuze ubibemo ariko urya n'ibinini bya buri munsi kubera ko wiciriye inzira ni ukuvuga ngo ntibizabuze isezerano gusohora n'ugumana n'Imana ariko n'inzira wiciriye izagumaho iyo umuntu adategereje amasezerano rero acika intege akiyanga akizinuka ariko hari impamvu eshatu zigombye gutuma tuzacika intege ngo twiyange tunizinukwe iya mbere ni ukubera ko twaremwe mu ishusho y'Imana ndagira ngo ubwire ko uri umuntu ukomeye cyane haleluya twaremwe mu ishusho y'Imana waba wirabura waba uri insobe waba uri muremure waba uri mugufi uri umuntu mwiza cyane iyi Imana ikureba ibona uri mwiza umuntu rero ufite igitekerezo cyo mu butayu abona ndibuka hari umukecuru umwe yarambwiye ngo yumva buri gihe afite ipfunwe nese kubera iki
ngo ndi mugufi cyane ngo kubera ko numva ndi mugufi cyane ngo byana yipfunwe undi mukobwa narambaga ati pasta ati nsengera ati nange murana ipfunwe ati ndi muremure cyane ati niyo nice modoka ata maguru yange ntagabona amavi yange ntagabona hajya nukuvuga ngo ndagira nkubwira imana niyo yemeye kureshya cyo niyo yemeye kusucyo niyo yemeye kuvukira aho bavukiye uri umuntu w'igitsiro iyo ni impamvu ya mbere wari mu mishoro y'Imana impamvu ya kabiri haleluya turi ba ambassadeur duhagarariye Imana turi abantu bakomeye abakorinto bakabiri gice cya 5:20 haravuga ngo nicyo gituma tubintwa mu kimbo cya Kristo bibiliya y'Igifaransa n'Icyongereza iravuga ngo dukora umurimo w'ubwa ba ambassadeur ku bwa Kristo duhagarariye Imana hano mu isi umuntu uhagarariye Imana rero turutumana dutoya nta mpamvu yo gucika intege Imana imujije abukibahero impamvu ya gatatu igomba gutuma udacika intege ngo wiyandye n'izinukwe nukubera ko twaguzwe igiciro turahenze inshuti zanjye kandi agaciro k'ikintu oh haleluya ntabwo gaterwa naho icyo kintu cyakorewe agaciro k'ikintu ntigaterwa n'ibara ry'icyo kintu ahubwo agaciro k'ikintu ntabwo gaterwa n'uburemere bw'icyo kintu ahubwo gaterwa n'ikiguzi cyagitanzweho ikiguzi cyatanzwe kuri icyo kintu niko gaciro kacu natwe rero turahenze ntabwo twaguzwe ifeza ntabwo twaguzwe inka ntabwo twaguzwe inka ntabwo twaguzwe amafaranga twaguzwe amaraso y'igiciro haleluya turahenze rero shuti nta mpamvu yo kudategereza amasezerano ibyo Imana yavuze iracyabikomeyeho nta jambo Imana igivuga ngo rihere niko byanditse muri Luka igice cya 5:37 kandi ku 5:45 igice cya 1 cya Luka haravuga ngo hahirwa umuntu wizeye ko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora umuntu uhora yizeye ko ibyo Imana yamubwiye bizasohora ahora n'imbaraga ntacika intege ntiyiyanga nta nubwo yizinukwa tubona muri Luka ibice bibiri uhere ku 22 hari umusaza nkunda cyane witwa Simeoni ndetse hakaba n'umukecuru witwa Ana aba bantu bombi hari icyo Imana yari yaravuganye nabo bibiri navuga ngo Simeoni yari yarabwiye n'umwuka w'Imana ko atazapfa atabonye Kristo umwami Imana amaze kubibwirwa ntabwo bibiri tubwira imyaka Simeoni yabibwiwe afite ariko Imana yari yarabivuganye nawe aritamo gutwara ryumva kandi amenya ko ari Imana ivuze imyaka iragenda iba myinshi Simeoni arasaza Simeoni aheta umugongo Simeoni birashobora kuba yarakutse amenyo Simeoni birashobora kuba umusatsi wose warabaye imvi ariko arakomeza aravuga ngo iyasezeranye izabisohoza Simeoni yari yujuje ibyangombwa bitatu bibiri navuga ngo yari yuzuye umwuka wera yaritondaga kandi yategerezaga ihumure ry'Abisirayeli yarategerezaga haleluya yategerezaga iby'Imana yavuganye nawe atita igihe bizamara naho bizaca hanyuma igihe kiragera iyasezeranije irasohoza Simeoni amaze kumenya ko Kristo yavutse aragenda aramuterura aramubwira ngo sezerera umugaragu wa amahoro ngo amaso yanjye abonye agakiza witeguriye oh haleluya Imana yo mwishimwe na Ana nuko byagenze nshuti uneza amatwi iby'Imana yavuze bizabisohoza ititaye ku miterere y'igihe ititaye uko abantu babyumva ititaye uko isi imeze yitaye gusa ku cyo yavuze Imana imwishime cyane tegereza isezerano rero iyo udategereje isezerano rero ntabwo ugera ku by'Imana kubwe ni igitegerezo cya kane cyo mu butayu kudategereza amasezerano igitegerezo cya gatanu ari nacyo nshaka gusorezaho iki gice cya mbere cy'ibitegerezo 10 byo mu butayu cyitwa kwisuzugura kubara 13:31 kugeza ku 33 kubara ibice 13:31 kugera ku 33 haranditse ngo maze abantu bari bajyanye nawe baravuga bati ntitwabasha kuzamuka ngo turwanye abo bantu kuko baturusha amaboko babarira abisiraheli inkuru y'inshamugongo y'igihugu batase bati igihugu twanyuzemo tugitata ni igihugu cy'umwiryane kandi abantu twakibonyemo bose ni barebare kandi twabonyemo abantu barebare banini abanaki bakomotse ku bantu barebare banini twibonaga tubamezeho nk'inzige nabo bakabona tumeze nkazo Imana idufashe cyane tigeze cya gatanu cyo mu butayu cyitwa kwisuzugura igihe Mose yarageze mu butayu bw'i Parani yohereje intazi 12
kujya gutata Kanani. Izina si bara bahanga murabizi kabisere n'ubu ngo bateye imbere mu butasi bafite ikigo cyabo gitwa Mossad bavuga ko gishobora kuba aricyo cya mbere ku isi mu butasi. Nukubwa ikigiye nabwo rero bari bafite intasi. Mose yatoranije abagabo 12 babahanga cyane binzobere mu bintu byo gutata. Abo bagabo ntago bibirivuga amazina yabo keretse Yosua na Kalebu. Nono ukora 12 bagenda batata Kanani iminsi 40 barayitata neza, barayimanuka barayizamuka, bagera mu mabanga yose ya Kanani, barayireba, bareba intara zayo, bareba icyicaro gikuru cy'ubuyobozi bwaho, bareba ubushobozi n'ububasha bwa Kanani, na ndetse bareba n'ibyo Imana yavuze, inzabibu, imyerayo, ibintu byose Imana yari yaravuganye na Mose mu kuva igice cya 3:7, byose barabireba basanga ni ukuri, hanyuma barataha. Bakimara kugera aho Mose yari ari rero, 10 bavamo batanga raporo bavugira icyarimwe, baravuga ngo Kanani uko Imana yivuze niko imeze, uko Mose yatubwiye niko Kanani imeze. Ndagira ngo ngwe nshuti yanjye, ibyo Imana yakubwiye niko bimeze, ibyo Imana yavuganye nawe niko bimeze, ntabwo Imana ibeshya. Haleluya, ibyo Imana yavuze niko bimeze. Baramubwira bati nibyo uko Imana uko Mose yatubwiye niko Kanani imeze, na ndetse bazana n'amaseri y'inzabibuzaho baravuga bati Kanani niko imeze. Batarika ikibazo, twasanzemo abagabo barebare banini aribo za ntwari za kera. Igitabo cya Enoki kivuga ko aba bagabo bashobora kuba umwe muri bo muri ibi bihanda yabaga afite 18 z'uburebure, bakagira intoki 6, bakagira umurongo w'amenyo, ni ukuvuga ngo hejuru bagiraga aho abandi bagira umurongo umwe w'amenyo no hepfo umurongo umwe w'amenyo, bo bagiraga 2 y'amenyo hejuru no hasi, bakagira intoki 6 n'amano 6. Bari abagabo banini cyane, nuko Abisirayeli bababonye baravuga bati nicyo kibazo twabonye, bati twibonaga tumeze nk'inzige kandi nabo bakabona tumeze nkazo. Umva ikintu gikomeye cyababaje Imana, ni ukuvuga ngo baravuze ngo twibonaga tumeze nk'inzige. Iri jambo ntago ari ryo baherutse, ntago baherutse irivuga ngo kandi nabo bakabona tumeze nkazo. Ntago bavuze ngo babonaga tumeze nk'inzige ngo natwe tukibona tumeze nkazo. Oya, baravuze ngo twibonaga tumeze nk'inzige nabo bakabona tumeze nkazo. Reka mbisubiremo kugira ngo byumvikane. Ntago bavuze ngo abo bagabo babonaga tumeze nk'inzige, ahubwo baravuze ngo ijambo rya mbere, ntago bavuze ngo babonaga tumeze nk'inzige ngo natwe tukibona tumeze nkazo, ahubwo bo barivugiye ubwabo ngo nibo babanje kuvuga ibyabo ngo twibonaga tumeze nk'inzige nabo bakabona tumeze nkazo. Ndagira ngo mbaze nkumenere ibanga, ni ukuvuga ngo bamaze kubona aba banaki n'igihugu nubwo bari bakibonye nk'uko Imana yakivuze, ariko baravuze ngo twibonaga tumeze nk'inzige, kwisuzugura, bibonaga ubwabo. Nshuti uneza amatwi, ikibazo ntabwo ari uko abantu bakumva, ikibazo si uko abantu bakubona, ahubwo icisha ibintu ni uko wiyumva wowe ubwawe, uko wibona wowe ubwawe, uko wiyakira wowe ubwawe, nibyo byisha ibintu. Hari abantu bajya bisuzugura rwose, niba yarigeze kuririmba bikanga akaririmba rimwe abandi abantu bakamuseka, akarekeraho ntazongeye kuririmba iteka ryose. Yabwiriza imbere y'iteraniro yakumva bitatunganye, akarekeraho ntazongere kubwiriza iteka ryose, agatangira kuvuga ngo nibona ameze nk'inzige, ugatangira kwibona umeze nk'inzige. N'ubu hari abagabo n'abagore bankurikiye muri iyi minsi bahagaritse ibyo bakoreraga Imana kubera ko bibona bameze nk'inzige imbere y'ibibazo biri imbere yabo. Imbere y'abanaki aba batasi 12 baravuze ngo twibonaga tumeze nk'inzige. Imana idufashe cyane, ni ukuvuga ngo iyo utangiye kwiyumva ukundi kuntu no kwisuzugura no kwitesha agaciro, nta n'undi ushobora kukaguha. Ndagira ngo nkumenere ibanga, nutiyubaha nta n'undi uzakubaha, nutiyemera nta n'undi uzakwemera. Ukwiyemera mvuga ntabwo ari ukwirata, ni ukwemera uwo uriwe, kwemera umuhamagaro ufite, guha agaciro amavuta wasizwe,
Oh hallelujah. Kwemera amasezerano wahawe, kwemera ministry ya, kwemera umurimo w'Imana ukora. Imana shimwe. Nukuvuga ngo nutiyemera, nutiwa nta uzakubaha. Nutiyemera nta nundi uzakwemera. Bacumuga mu Kinyarwanda ngo wigize gatebo ayorivu. Baravuga ngo twibonaga tumeze nk'inzige. Iyo wisuzuguye rero nukuvuga ngo ukumva nta kintu uri bushore biba bikurangiranye. Ndibuka umunsi umwe nari mu rwikubo irwamagana nibwo bwa mbere Imana yaritangiye kunkoresha mu buryo butangaje cyane hari mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Noneho Imana yari yankoresheje nsengera abarwayi benshi cyane, abarwayi za kanseri, ibibyimba, abantu hari ku cyumweru bigeze ku wa kane, bazana n'abarwayi bo mu bitaro rwamagana, baza bagendera kuri za burankari, hazamo abantu bafite ubumuga bw'ingingo. Ariko ku munsi wa mbere ntangira kubwiriza, nahamagaye abantu bakize indwara, haza nk'abantu nka 80. Mpari wa mbere ngo ashime Imana, numva induru ziravuze mu rusengero. Mbaza umupasiteri wari uyoboye amateraniro, ndamaza ntiyabaye iki? Arambwira ngo ntabwo uzi icyabaye. Noya. Arambwira ngo ikirema kirimo kiragenda. Hari umugabo wari ufite ubumuga bw'ingingo yitwa Kamuzinzi, n'ubu arahari yajya gushima Imana, arabanza agahaguruka. Yataye imbago zose yari ariho, arahaguruka aragenda, induru ziravuga mu rusengero. Nagomba gukora igiterane cy'umunsi umwe, ariko barangampamara iminsi ine. Ku wa kane rero nibwo nashoje, abantu bose baraje buzura urusengero, barimo n'abatizera. Hanyuma Imana ikora ibitangaza bikomeye. Ndibuka ari umupasitori umwe wari unyicaye iruhande, umupasitori avuga ijwi rinini, arebye abantu buzuye urusengero, baje ku bugari bwo kwa muganga, arambaza ngo niko shaka ahita ni karame ngo urumva ntabwo bufite nibwikize ngo nguzi ibiremba n'abantu bafite ubumuga n'abarwayi buzuye aha n'abatabona buzuye aha. Ntamwe none se ninjye wabaremaje ngo none ubwo ni Yesu abakize natabakiza arurere? Ninjye w'umurimo wanjye ni ukuvuga ubutumwa no gusenga, ariko umurimo wo gukiza ni uwa Yesu. Haleluya. Amen. Wagira ngo niyo badakira byari kumbuza kuvuga ko Yesu akiza. Undi mupasitori umwe igitarama yarambajije, nari mvuye mu ngororero, naho twakoze igitarane gikomeye, naho Imana ihagurutse umuntu bari bavanye gukabaya. Merutse mu ngororero barambwiye ngo barabyibuka, bari bavanye gukabaya, nawe afite ubumuga bw'ingingo akambakamba bamuzana ku igare. Mugihe navuga ku mbaraga z'Imana no ku bushobozi bw'Imana, uwo muntu arahaguruka mu iteraniro ahagarara induru ziravuga. Umushumba wawe witwa ko yiremeye yaragiye hanze agarutse aramushaka aramubura, arambwira ati impamvu namubuze, arimo arabyina hamwe n'abandi barimo bashima Imana. Noneho bikeye undi mupasitori umwe w'igitaramo arambaza ngo niko pasitori nti ngo kugira ngo nzasengere ikimuga kimuguruke ngo nzabigenze nte? Ndamwe ntuzagisengere ngo ni cyanga ntuzakihorere ngo hanyuma ntusengere ikindi ngo nibyanga nacyo uzakireke ngo hanyuma ntusengere ikindi. Arambwira ngo ehe ngo uziko ngo ari ugufata ibyemezo, ni umurimo wo gukiza ni uwa Yesu. Wowe sengera abarwayi, sengera abarwayi, umurimo wo gukiza uwurekere nyirawo. Haleluya. Witwa Smith ngo yajyaga ajya mu buruhukiro agakubita inshyi, agakubita intumbi inshyi nyinshi zikazuka, ku buryo abizera be bose batinywa gukubita inshyi intumbi kandi inyinshi zarazutse. Hanyuma rero amina. Amen. Haleluya. Amen. Nta mpamvu yo kwisuzugura. Nta mpamvu yo kwisuzugura. Aba rero bavuga ngo twibonaga tumeze nk'inzige. Iki kintu cyabababaje Imana ku buryo bukomeye cyane. Ariko hari abagabo babiri nkunda cyane. Abo bagabo babiri, Kalebu na Yosuwa, nabo batanga raporo babwira Mose bati nibyo ibyo bene wacu bavuze, nibyo iki gihugu ni cyiza, uko Imana yakikubwiye niko kimeze, niko twagisanze. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Amen. Noneho baravuga ngo kandi nabo bagabo barebare banini ngo nabo barahari twababonye. Ariko Kalebu na Yosuwa bari bafite iyereko, hari ikintu bari bahishuriwe abandi batasi icumi batari bafite. Baravuga ngo nta kibakingira bafite, abo bagabo nta kibakingira bafite. Amen. Ngo nibo Uwiteka twishimira tuzabarya nk'imitsima. Haleluya. Ngo nimuhaguruke tuzamuke tubatere. Mana yo mu ijuru ishimwe, Mana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Nshuti yanjye, hagati yawe n'amasezerano hari ibibazo byinshi cyane, hari n'Abanyakanani, hari ibihanda, ariko ibyo bihanda ntibigukange, ntibigukange. Nta kibakingira bafite, abarozi ntibagira ikibakingira, abayiriminati ntibagira ibibakingira, abaframaso n'abarozi kuro ntibagira ibibakingira, abakonikoni n'abarangi ntibagira ibibakingira. Ntibagutera ubwoba, ntibagukange. Iyo myuka iguka
nigukanye nta kiba kingira bafite nibo witeka twishimira tuzagera ku masezerano imana yatubwiye mana mwijushimo cyane ndamukunda Dawidi umuhungu wanje wa gatatu namwise Davide nkunda Dawidi cyane Dawidi igihe yaragiye ku rugerero asanga Goliyati amaze iminsi 40 yaratitije Sawuli n'ingabo ze zose nuko yaragiye gusura abakuru be ahageze asanga igihangane cy'abafilisitiya nawe yari igihanda asanga amaze iminsi 40 yarakuye umutima ingabo zose za Sawuli ku buryo Sawuli yari yarakonje Bonke yanditse mu gatabo Renard Bonke yanditse mu gatabo kakitwa ivuga ubutumwa ry'umuriro aravuga yavuga ku wasizwe utarigeze asigwa n'uwasiguruwe hanyuma aravuga ngo utarasizwe ikigeragezo kije ajya mu mwobo hanyuma uwasiguruwe ikigeragezo cyaza agakonja kamera nka barafu ngo ariko uwasizwe ikigeragezo kije aracyegera akagisandaza Imana ishimwe Dawidi rero aragendagera ku rugerero icyo gihangano cy'abafilisitiya kirongera kiravuga yongera gutuka Imana y'Abisirayeli hanyuma arabaza ngo uwo ninde uhangara gutuka ingabo z'Uwiteka baramubwira ngo ni Goliyati umufilisitiya noneho aravuga ati uwa mu rwanya byagenda bite baravuga ngo umwami yavuze ko uzatsinda umufilisitiya umwami azaha umudendezi inzu ya se cyo ni ikintu gikomeye cyane azaha umudendezi inzu ya se kandi amushingira umukobwa we Imana ishimwe hanyuma mukuru wa Dawidi wari ufite ibitekerezo byo mu butayu aravuga ngo bwa butama wabutereye nde umuntu ufite ibitekerezo byo mu butayu ntabwo avuga intama avuga ubutama umuntu ufite ibitekerezo byo mu butayu ntabwo avuga inka avuga uduka umuntu ufite ibitekerezo byo mu butayu ntabwo avuga amafaranga avuga udufaranga umuntu ufite ibitekerezo byo mu butayu avuga akazu hari n'igihe usanga avuga ngo shango reka ntahenge mu muheno ngo reka ntahenge mu karuri kanjye baba we nuko mukuru wa Sawuli aravuga ngo mukuru wa Dawidi aramaze kubwa butama wabutereye nde ngo nzu ubwibone bwawe Imana idufashe Dawidi amutera umugongo ntiyita ku byo mukuru we yavugaga nuko arongera abaza abandi ati harya umwami yaravuze ngo bazagororera bate uzarwanya uwo mufilisitiya ayo magambo ngo ashengerana kwa Sawuli. Sawuli atumaho Dawidi akabonye nawe aragasuzugura. Bibiliya ivuga ngo yari umusore muto w'umugenda. Ariko Bibiliya y'Igifaransa yo ivuga ko yari umwana amubonye abona ni umwana none aramubwira ngo ntiwashobora nuko ibibazo byirirwa biva ngo ntiwashobora ntacyo uzageraho ntabwo uzubaka ntabwo uzashaka ntabwo uzabyara ntabwo uzava ku rwego ruhe ngo ugere ku rundi ntacyo ntiwashobora nuko Sawuli ahora avuga nawe Sawuli amaze iminsi avuga ngo ntiwashobora ntabwo byashoboka rwose byarakurangiranye Imana idufashe Dawidi amuhubuka nimujye mutanga ubuhamya nshuti yanjye nimujye muha Sawuli ubuhamya Sawuli mujye mumuha ubuhamya Dawidi aramubwira ati jyewe iyo nabaga ndagiye intama za data isega cyangwa idubikazi igafata imwe muri zo narayirukankanaga nkayivutagura nkayiyambura aravuga ngo umufilisitiya utakebwe azapfa nk'imwe yo muri zo Imana ishimwe Imana mu ijuru ihabwa icyubahiro niba hari ikibazo uzikigeze kirangijwe n'Imana niba wibuka ko inyanja itukura yigeze itandukana niba wibuka ko mazimara yigeze ahumanuka niba wibuka igihe Imana yigeze kugaburira wari uburaye niba wibuka igihe Imana yigeze kuburanira cyangwa kurwanirira niba wibuka ahantu Imana yakunyuje utari kuhanyura bwira icyo kibazo kikuri imbere ngo uzavaho nka kimwe cyo muri bya bindi haleluya Dawidi aravuga ngo uwo mufilisitiya azapfa nk'imwe yo muri zo nuko Dawidi aragenda ageze kuri Goliyati nawe aramusuzugura aramwitegereza areba mu nzira y'imirwano yibwira ko ashobora kuba haje bakuru ba Dawidi aravuga ngo niko sha nuko abona n'akana karimo kwitoragurira amabuye aravuga ngo unteranye inkoni ngo ubona ndimbwa Dawidi aramubwira ngo unteranye ndibuka igihe Goliyati aramubwiye ngo uyu munsi ndakubagira ibisiga byo mu kirere Dawidi aramubwira ati unteranye inkota n'ingabo haleluya atari kugiye ngo uteye mu izina ry'Uwiteka Imana y'Abisirayeli wasuzuguye uyu munsi nakungabiza ngo uce igihanga ndagaburira abafilisitiya inyama zawo ndazigaburira inyamaswa zo mu ishyamba n'ibisiga byo mu kirere oh haleluya haleluya Imana yo mu ijuru ishimwe cyane Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro ngo nuko
Goriati yigira imbere azake akebaguzwa yarazikaje gukanga Dawidi ariko muri Zaburi imwe Dawidi yaravuze ngo nishingikirije kuwiteka bituma mpinduka ishyano ritangaza benshi amen uwiteka n'ubwishingizo bwacu nshuti zanjye nta mpamvu yo kwisuzugura nubwo abandi bose baba bagusuzuguye nubwo abantu bose baba baguciye amazi nta mpamvu yo kwisuzugura urahamagawe ufite amasezerano y'Imana Dawidi ntabwo yarafite ibitekerezo byo mu butayu byo kwisuzugura Imana idufashe nuko ahura na Goriati ati gukabakaba mu mvumba ye amukubitiwe mu gahanga aramwica Goliyati yabwiye Dawidi ko ari bumwice ngo akamugaburira ibisiga byo mu kirere ariko Dawidi arambwira ati ndakwica ndetse n'abafilisitiya bene wanyu iyo Goliyati apfuye n'abafilisitiya bene wabo abafilisitiya n'abafilisitiya kazi baragwana iyo ngo Goliyati ukuri imbere niyo ukubita hasi na twa Goliyati duto na twene wabo bizajyana nta mpamvu yo kwisuzugura rero haleluya mana yo mwishimwe cyane amen Kitegezo cya gatanu cyo mu butayu cyamaze abantu abantu barimo barisuzugura ndagira nkubwira Imana yaraguhamagaye Imana yavuganye nawe nta mpamvu yo kwisuzugura ndashima Yesu w'i Nazareti jyewe nta gitegezo njye ngira sinjye nisuzugura na rimwe nubwo abanyarwanda bose batanyemera abanyafrika bose ntibanyemere abanyamerika n'abanyaburayi n'abaziya bose ntibanyemere Jewe nzahora niyemera kuko nzuwondiwe nzumwuka wera w'Imana uba muri nje nzi by'Imana yansezeranije mfite amasezerano hari iby'Imana yakoranye nanjye hari iby'Imana irimo gukorana nanjye n'ibyo itegeko gukorana nanjye ntabwo nzigera nisuzugura na rimwe haleluya kuko nubaha uwampamagaye nemera imbaraga zisumba byose yantoranije oh haleluya nanjye nishingikirije kuwiteka uwiteka yambere rwishingikirizo mwene data nta mpamvu yo kwisuzugura Imana iguha umugisha ndabararikira gukurikira ibindi bitekerezo bitanu byo mu butayu bisigaye kugira ngo muze kumenya n'umwanzuro uburyo wakiriye ibitekerezo kugira ngo amasezerano yawe asohore iyo ufite ibitekerezo 10 byo mu butayu ntabwo amasezerano yawe ashobora gusohora igice cya mbere tugishojeje kuri ibi bice bitanu kuri iki gitekerezo cya gatanu cyo kwisuzugura cyitwa kwisuzugura aba bagabo batari bafite ibitekerezo 10 byo mu butayu Yosuwa na Kalebu nibi Imana yagabije Kanani ndamukunda Kalebu ageze afite imyaka 80 yabwiye Kalebu yabwiye Yosuwa ati buka iby'Imana yatubwiye mpa gakondo yanjye oh haleluya oh nukuvuga ngo iyo gakondo yagomba kumuha yari irimo abarwanyi bakomeye ariko Kalebu abwira Yosuwa ngo uko narwanaga ndi umusore ngo ni nako ndwana nshaje haleluya ngo kuko nomatanye n'Uwiteka Mana ishimwe nanjye uko narwanaga ndi umusore ni nako nzakomeza kurwana nshaje uko narwanaga nkireba niko ndwana ntareba uko ndwana mfite amafaranga niko ndwana ntayafite oh haleluya uko ndwana abantu bamfasha niko ndwana batamfasha uko ndwana abantu bankunze ni nako ndwana batankunze kuko nomatanye n'Uwiteka nta mpamvu yo kwisuzugura reka dusenge Titi yanjye nibi bitewe cumi byo mu butayu byarakuzengereje reka tufatanye gusenga ariko ndagusabye ibitekerezo bitanu bikurikira ntibigucike Mana yo mu ijuru ndagushimye mu izina rya Yesu ngushimiye umwanya mwiza uduhaye abatuyisi bose abakunze bamaze iminsi bifuza kumva izi nyigisho ndagira ngo abarimo kutwumva umwuka wera bagenderere buri wese amenye uburwayi bwe buri wese amenye aho byapfiriye kandi ngo tuza gukomeza dufata n'umwanzuro buri wese afata umwanzuro kandi umukure mu butayu umugeze ku masezerano urakoze Mana yacu bishimirwe mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen